Muraho neza, turabasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi zitandukanye, amahoro y'Imana abane namwe. Nta handi muri rero ni kuri Mubwire TV. Nta kindi tubwira abantu, kubwira abantu ko ari beza, kubwira abantu ko tubakunda, no kubwira abantu ko ari umugisha, abantu n'impano nziza Imana yaduhaye. Hamwe n'abantu, hamwe nabo ubuzima burushaho kuryoherwa. Twongere dutume abantu barushaho kwishima, twongere gutuma abantu babona ko hari abantu beza bakiriho. Mubwire TV nicyo yaziye. Twebwe dukora amasiripurize, niwo mwihariko wacu, uraduhamagara ukadutuma. Kameramani akunda kwibagirwa kwandika nimero, ariko turamwibukije nimero zacu ajya azishyira hasi kugira ngo abantu bakunda kuvuga ngo batubuze, muduhamagare, mudutume, mutubwire abantu tugenda kubwira ko mubakunda. Tubashyira indabo, tubashyira impano, tubashyira umuhanzi uzi kuririmba neza cyane, bakongera kuryoherwa n'urukundo rw'Imana. Nibyo dukora. Namwe rero bantu bacu, bantu bakoze subscribe kuri Mubwire TV, muri ingenzi, muri umugisha, muri abantu b'umumaro. Imana ikomeze kubaha umugisha. Mbere yuko dutangira ibiganiro byacu rero, reka twamamarize abantu bakeneye, umuntu ukeneye imyenda myiza idoze, ukeneye amarido, ukeneye imyenda ya civile, ukeneye imyenda y'ibirori, iyo ari yo yose, uri hanze, uri mu Rwanda, Grace arakudodera umwenda wawe ukakugerera ku gihe kandi ukaza ari mwiza. Nimero ni 0788509573. Uwo ni Grace, uramwandikira cyangwa ukamuhamagara ukamusobanuza ibintu bijyanye n'imyenda cyangwa amatisi, akagufasha akaguhera umwenda wawe ku gihe. Ni umutayeri mwiza kandi w'inyangamugayo, ndamubashimiye. Abandi bantu rero mushaka kugura imyenda ya caguwa, imyenda isanzwe, ni muri Chic, uburenze Access Bank, umuryango ukurikiyeho niho Nunu akorera. Kuri 0788708835. Nunu muramuhamagara cyangwa mukamwandikira, Nunu akagufasha akaguha imyenda myiza. Abakeneye imodoka za hybrid, Fabiola nawe arahari kugira ngo abahe imodoka nziza nshyashya zijyanye n'igihe. Kuri 0788913097. Hanyuma Yvette kuri Jardin ku ndabo nziza, nawe arabafasha abaha indabo nziza n'amavaze meza. Kuri 0788561258. Nawe ushaka ko twamamariza, nawe ushaka ko ibyawe bigera kure, kuri Mubwire TV duhamagare, utubwire, tukwamamarize rwose ibikorwa byawe birusheho kumenyekana. Mu kiganiro rero cy'ubushize duheruka gukora, twababwiye ibintu biranga umugore w'umupfapfa. Tubabwira ibintu by'umugore udafite ubwenge, umugore udashaka kubaka, ibintu bimuranga. Uyu munsi rero tugiye kubabwira ibintu biranga nawe umugabo utazi icyo ashaka, umugabo udashaka kubaka urugo. Umugabo nimba nawe ari umupfapfa, byanyobeye nayobewe uko bamwita, ariko ni umugabo utazi icyo ashaka, cyangwa se umugabo udashaka kubaka urugo, ariko tumwita umugabo udashaka kubaka urugo. Umugabo arya ni maringaringa, mbanza ariko babita umugabo uraho mafiyeri. Ibintu bimuranga nawe nibyo ngiye kubabwira. Ikintu cya mbere rero kiranga umugabo udashaka kubaka cyangwa utazi icyo ashaka mu rugo rwe, ni ugutesha umugore we agaciro. Umugabo usuzugura umugore we, noneho byaba akarusho akamusuzugura haje abashyitsi, mu gihe umuryango we uhari, akamutesha agaciro, agashaka kwerekana ko nta bwenge afite, kwerekana ko ntacyo ashoboye. Nimba hari ikintu umugore yakoze ntikigende neza, nimba hari ahantu yamutumye wenda ntibibashe kugenda neza cyangwa ntabashe kuhamenya, icyo gihe mu gihe abonye abantu akaba aribwo atangiye nyine ni nko kuzura kaboze, agatangira kuvuga amafuti y'umugore we, agatangira kuvuga nyine iby'umugore adashoboye. Uwo mugabo nawe ntabwo aba azi icyo ashaka. Nimba uri umugabo w'ubwenge, uri umugabo nawe ushaka kubaka, fata umugore wawe umujyane mu cyumba ahantu muri babiri, umubwire ati ariko sheri, ibi nawe ntabwo wabikoze neza. Apana kumuteza abantu muri salo, kumubwira amafuti ye, kumubwira ibyo atakoze neza. Iki nacyo kiri mu bintu biranga abagabo nabo batazi icyo bashaka, umugabo udashaka kubaka urugo. Ni bya bindi ngo umuntu usenya urwe umutiza umuhoro. Ubuse uri kumutesha agaciro imbere y'abo bantu, bo barakora iki? Ni ukujya bakomeza benyegeza rwa rugo, noneho ntirumare iminsi ngayo. Ikindi cya kabiri kiranga umugabo utazi icyo ashaka cyangwa udakeneye kubaka urugo rwe, ni umugabo uhora ufata umugore we nk'umwana. Ugasanga umugore nta jambo agira, afashwe nk'umwana mu rugo, ibintu byose ntashobora kugaragaza ikitagenda neza, ntashobora gutanga igitekerezo. Reka. Ni nk'umwana nyine mu bandi bana, kuko abana batoya babagenera nabo batarakura. Abana babaze ko bakuru, ubundi batanga ibitekerezo mu rugo, bakavuga ati bigende gutya, dukore gutya, ati papa na mama nyamara ubu ngubu twazakora gutya, ibintu bikagenda neza. Reka wa mwana ukiri muto ugenerwa, uyoborwa. Icyo kiri mu bintu rero bigaragaza umugabo utazi icyo ashaka, udashaka kubaka urugo rwe.
Ikindi, umugabo usuzugura umugore we imbere y'umukozi, bya bindi umugabo uteza umugore umukozi akamusuzugura imbere y'umukozi, nta gaciro ugira, nta bwenge ugira, umukozi arumva buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi. Mbese muri salo niho wabonye ho kuvugira, niho wabonye ho kugaragariza amafuti y'umugore wawe. Ese uwo mukozi urumva azubaha uwo mugore? Cyangwa uwo mukozi azasigara yigereranya, ajya anamubwira ikintu natangira murebere gutya ku rutugu, bitewe n'iki ajya avuga ati se wowe urambwira iki, wowe se waza umbwira iki? Mu mutima ashaka kuzamubwira gutya, ariko ibikorwa agatangira kujya amusuzugura, yamuhamagara akaza akurura inkweto. Bitewe iki? Bitewe n'uko uwo mugabo yamufashe. Ikindi, ugatangira kujya ugereranya, ari abagabo bagira amafuti, ugasanga utangiye kugereranya umukozi wawe n'umugore. Ngo ntabe na kanaka rwose aba yabikoze neza, ngo kanaka niwe ukora ibintu, ngo ibi rwose ngo si ibyawe. Ko mwagize umugisha mufite icyumba, wamujyanye ukamubwira ati nyamara ibi nibi wagerageje, nimba utazi no gukora gutya wagiye umureberaho. Ariko uri gukomeza uzamura uwo mukozi, umuzamura, uri kumusuzuguza, uri kumutesha agaciro, kandi mu rugo rwe, urwo ni urugo rwe, ntabwo ari urw'uwo mukozi. Iki rero kiri mu bintu bigaragaza umugabo nawe utazi icyo ashaka, umugabo nawe utiyubashye, kuko ntiwaba wiyubashye ngo unanirwe kubaha urubavu rwawe, kuko Kristo twese yatugize umubiri umwe. Uwo mugore yakuwe mu rubavu rwawe, muri umwe. Rero iyo umusuzugura, nuzajya wikarakaza wigize uwahatari, ujye umenya uti ndi kwisuzuguza, kuko ni igice cy'umubiri wawe uri gusuzugura. Ikindi, ugasanga noneho uri umugabo wavuye gutukira umugore imbere y'umukozi, uri kumutukira imbere y'abana. Abo bana uri gukorera ibyo bintu barabona, abana ntibibagirwa ibyo ukora. Icya mbere bazabikwitura, bazakura babone ko wasuzuguye mama wabo, bazabikwitura rwose. Ikindi kandi, nimba batanabikwituye, uri kubigisha imico mibi, bazakura bazi ko abagabo bose bagomba kwitwara gutyo, kuko uru urugero abana bareberaho. Ni wowe uzatuma baba papa beza, na mama wabo batume baba mama beza. Nimba rero witwara gutyo ugahora utuka mama wabo, bazagenda mu ngo zabo bagiyemo bagire ngo niko ingo zubakwa, niko bapapa bamera, bahora bakankamirana, batukana, bavuga nabi, bacecekesha abagore. Uwo mwana w'umuhungu azitwara nkawe. Iki rero kiri mu bintu biranga abapapa babi. Ikindi, abagabo bima abagore babo amafaranga yo kwiyitaho, ugasanga nta gihe na kimwe ugize ngo uhaye umugore, si buri gihe, kuko ayo mafaranga ntiyanaboneka, ariko nyuzamo uhereze umugore amafaranga makeya, cyangwa se bijyanywe n'igihe gishize ntayo umuha, umuhereze agende nawe ajye kwigurira. Noneho umugore ntajya abona igiceri, ntahaha, ntagura isukari, nta kintu na kimwe ajya agura. N'umwenda we yakamenya ngo umwenda urambere, inkweto zimbere n'izi, ibintu byose ni wowe ubigura. Ese uwo muntu, iki kiri mu bintu biranga nabyo abagabo bawe, kutanyuzamo ngo umugore, uwo mugore arasa nabi, umugore ibisuko warangiza ukamubwira ngo ibyo bisuko byawe rwose biranuka, ibisuko byawe birasa nabi. Bidasa nabi, nawe ubwawe uri kwisuzuguza, kandi wowe wishyize ku mpingara, wambaye amakositime, wihumuje amaparufe, urarwana n'iterambere ryawe, uragura amamodoka uhinduranya, ariko umugore intimba afite ku mutima ugenda akuvumira ku gahera. Ibi rero biri mu bimenyetso nabyo biranga abagabo babi. Ikindi, umugabo nawe, umugabo uvuga intege nke z'umugore we, kuba mu bandi ukavuga intege nke z'umugore wawe, ukajya ugenda umusebya, uvuga, niyo waba utamusebya koko ari byo, ukabivuga. Ibi nabyo biri mu bimenyetso biranga umugabo mubi, umugabo utazi icyo ashaka, umugabo udashaka kubaka. Ikindi kiri mu bimenyetso biranga umugabo mubi, umugabo utazi icyo ashaka, umugabo urutisha umugore we, umugabo uhora nyine umuryango we ari we uri imbere, umugabo ushyira umuryango we imbere kurutisha umugore we, ugasanga umuryango uri imbere kuruta umugore. Nyine nibo ahoze imbere mu bitekerezo, niyo wamukangura uti niki kiri mu mutwe, ninde ukwiye gushyigikira, ninde ukwiye kuzamura, ni umuryango, wanjye buriya. No, nimba ufite umugore, ntabwo bakubwiye ngo wange umuryango wawe, ariko mbere hakabanje kuza umugore wawe, abana bawe, abandi nabo bakaza bakurikiyeho. Nimba ufite ibintu mbere, buri gihe washyize imbere umuryango wawe.
ugasanga umugore mumufashe nk'umunyamahanga, muramunoshaniye, nimba umuryango wawe udakunze n'umugore wawe, ugasanga nawe uri kwenyegeza, nawe uragiye utaramanye nabo, urateze uvuye i Kigali, ugiye nk'Icyangugu, mugiye gukora agakundi, wenda muhuriye hamwe, nta kindi kiganiro mufite, muvuze umugore, muramuvuze, nawe uri kumuvuga, warangiza ukagaruka ukaza kumugira iruhande. Nawe uri iki? Uri umugore, uri umugabo w'umupfapfa. Ikindi, ugasanga abo mu muryango wawe nibo bakugira inama, imishinga yose ufite, ibitekerezo, imishinga yose minini, ukavuga ngo nta nama z'abagore, uragiye, nibo bakugiriye inama, nibo bakubwiye ngo ufate umwanzuro, bikore gutya na gutya, kandi ukirengagiza ko wenda n'abo bantu uri kugisha inama ni mama wawe, ni bashiki bawe, nabo ni abagore. None se ko nta nama z'abagore, abo bari kukugira izihe? Bagabo mumenye ko hari umuntu wavuze ngo utekereje neza ukamenya bwa buzima bwawe bukomeye cyangwa bwa buzima bwawe bwo mu kaga, amaboko uzaba urimo cyangwa ku munota wa nyuma, cyangwa ugize n'ikibazo umuntu wa mbere wakakwiye kukugeraho, umuntu nyine uzaba ubuzima bwawe buri nko mu biganza bye, mwagakwiye kumuha agaciro. Mugabo rero nubwo rwose umuryango ari mwiza, nta nubwo naje kubabwira ngo mwange imiryango yanyu, ariko witesha umugore wa agaciro, wimufata nk'umuntu utagira ubwenge, wimufata nk'umuntu utagira ibitekerezo, wimufata nka rubanda. Abo bose bazaza nyuma y'iki? Nyuma y'umugore wawe. Jewe kera ntabwo nari nzi ko, jewe ejo bundi nibwo namenye ko umugore aba afite, ntabwo nari mbizi agaciro k'umugore cyane cyane. Hari igihe nyine ubona abantu wenda nk'umuryango w'ikarakaswa ugira ngo niwe wahatari ku ruhare rw'umuntu umwe, ariko hari umuntu wapfuye, umugore akanira umuryango, none se mbonera imbaraga z'umugore. Ndavuga se biriya bibaho? Njye nari nzi ko umuryango ari we ushaka kudesiduka, bati turashyingura biragenda gutya na gutya. Ngiye kubona mbona umugore aravuga ati reka ibyo umuryango wategetse kugira nawe abereka, atavuga ati genda bikora gutya, kandi byagendeye kuri we. Kubera iki? Umugore afite agaciro, umugore niwe uzwi n'imbere y'itegeko, uwo mugore niwe babanza kubwira. Rero bagabo, mbere yo kwita kuri abo bantu, mbere yo kugendera ku bitekerezo, nimba mama wawe, nimba bashiki bawe batari kumva umugore wawe, wibigenderamo, wibiha agaciro. Nimba warabigerageje ngo ubungu ukabona ntibashaka kumwumva, cyangwa nawe ntashaka kumwumva, bafite ibyabo bapfa, wowe wita ku mugore wawe, wite ku rugo rwawe, kuko ibindi ni ubusa. Ugize ikibazo gikomeye, ukaba uri aho uzamara, tuvuge urugero, igihe kinini urwaye, umuntu uzakurwaza, umuntu uzareka ibye byose akakuba iruhande. Abandi bakurwaza, bagusura iminsi ingahe, ariko umugore wawe, ubuzima bwawe buri mu biganza by'umugore wawe, n'ubuzima bw'umugore wawe buri mu biganza by'umugabo. Rero mureke kugira nk'abanyamahanga, mureke kugira nk'abantu batari hamwe. Ikindi, ugasanga umugabo ataha amajoro ntiyabwiye umugore we, kandi umugore ahangaha biba birimo n'ibintu byo kwikunda, umugabo wikunda cyangwa umugabo udafite communication. Umugore ntaho yajya, ntacyo yakora, ariko wowe urifashe nk'umugabo, utashye igicuku, ntazi aho wagiye, ntazi nimba uri mu kabari, ntazi nimba uri kumwe nande, ugasanga communication yawe iri hasi. Ibyo bintu rero nabyo biri mu bintu biranga iki? Umugabo utazi icyo ashaka. Umugabo uzi icyo ashaka abwira umugore we ati aya masaha sheri ndatinda, aya masaha ngiye mu mupira. Ariko ugasanga uyu munsi urabimubwiye, ejo ntubimubwiye. Ibyo bintu biri mu biki? Kuko uramutera umutima, uramutera guhangayika, aribaza ati se uyu muntu yabaye amahoro? Kandi ko uko urushaho kubikora, yanaguhangayikira, yanaguhamagara ati uyisarambaza iki, bizagera uwo mutima wo kugwa. Abagore bazinuka vuba, bizagera uwo mutima wo kuguhangayikira, awureke, usigare umeze nyine nkawe nk'umuntu muturanye, ujye ugenda umeze nk'umuntu wishyira wizane. Noneho nyuma ahubwo ujye wicara bari wowe umubaza ngo ese kutakinambaza ngo ndi, ngo ubuse ngo ubu mwariye muraryama, ngo muratuza, ngo mutazi ahantu ndi, ngo mutazi ngo nta hantu ndi, ngo ubuse ngo mwari muzi ko nabaye amahoro, ngo se utangire wivugishe gutya. Wiyibagize ko hari igihe yafashe cyo kugukurikirana, yafashe cyo kukwitaho, ukajya ubitesha agaciro, ukabifata nk'ibintu bidafite icyo bimaze. Ibyo bintu ni bibi. Mugabo menyesha umugore wawe azi amakuru y'iki, yo kuvuga ngo uyu mugabo wanjye araho. Impamvu mvuze iki kintu cya communication mere nk'umuntu nagitinzeho,
hari abantu murabizi ko hari abantu satani narabwiye ngo akorera mu bantu. Hari n'igihe haba ari abantu bashaka gusenya urugo, hari abantu bagendereye amakuru mabi. Nimba umugore utamubwiye ahantu uri, wenda uvuye mu rugo uramubwira ati ubu ngiye mu Gasyata hari umuntu ngiye gufasha, wa muntu utanga amakuru mabi, hari abantu bashinzwe gutanga amakuru mabi kugira ngo ibintu bizambe. Ntabwo abantu bose bubatse ngo hari abantu bose babyishimiye, hari abantu yaba umwe cyangwa babiri bakubita agatoki ku kandi batabyishimiye. Icyo ashinzwe rero ni iki? Ni ukuzana inkuru mbi. Azahita ahamagara, alo, ahamagare madamu, ndati alo, ati noneho umugabo wawe uzahana ari, ndati oya, nzi ko ari mu kazi. Ati harya akorera, ahita akorera mu majyepfo. Amajyepfo? Ati kandi mubonye mu Gasyata? Ati ari mu Gasyata kuri loge. Kandi wenda umugabo ni umutekinisiye, izo loge azigezeho agiye gukora akazi, ariko kuko utamumenyesheje ngo umubwire ngo hari akazi igiyemo aha n'aha, niba mubwira ko kuri muri ibyo bintu arabyemera. Kubera iki? Nta makuru y'ibyawe afite. Nibyo byiza rero mumenyesha abagore banyu, muhane communication. Nimba umugore akubwira ngo ngiye kuri eglise, ndava kuri eglise nje ku isoko, kubera iki se utabimubwira? Ko biri mu bintu bituma murushaho kwizerana ndetse no kubana neza. Ikindi, kumarira umutungo w'urugo mu gasozi. Ugasanga umutungo w'urugo, ibyakagiriye umugore mu rugo, ibyakagiriye umumaro abana, urabitagaguza, urabiha abandi, noneho bikaba umwihariko. Ugasanga umugore wawe ntushobora kumuha n'amafaranga yo gusuka, ntushobora kumuha amafaranga yo kujya muri salo, amafaranga uyatagaguza mu bandi bagore, uyatagaguza mu muryango wawe, uyatagaguza muri abo bakozi, wirirwa ubaha amafaranga abantu bose. Mbese umeze nk'aho wicira umugore wawe kurwara. Uramwereka ko ibintu bishoboye, ariko kuri we bidashoboka kuri we. Abantu bose uririrwa ubanyanyagizamo amafaranga. Abaguhamagaye mu rugo ikibazo cy'umwana muri famiye wananiwe kwiga, uragikemuye, ariko umugore akubwira ati se wampaye amafaranga n'ibihumbi 15 nkajya gusuka. Namwe mwishyizeho ayo mafaranga se urabona yavaye. Ashira umwanya ugakemura ikibazo cy'ibihumbi 200 cyangwa 300 cyangwa 100 cyangwa nayo ngayo ukagikemura. Rero ibi ngibi ugasanga urasesagura, uratesha nyine uratagaguza umutungo w'urugo, kandi noneho by'umwihariko si ibintu waganiriye n'umugore wawe, si n'ibintu umugore wawe nawe agize gute afitemo uruhare. Umuryango mwiza wishimye, umuryango mwiza wumvikanye, baricara bakajya inama bakavuga ngo dukore iki, uyu mwana tumufashe, ese ntacyo bizabangama, ese ntacyo bizica. Ibyo bintu iyo mukorera hamwe muba muri hamwe. Ikindi, ugasanga umugabo, mana yanjye none iki ni danger, ugasanga umugabo aragereranya iby'ihabara rye cyangwa iby'abandi bagore aba yabonye cyangwa yiriwemo, araje arabigereranya n'umugore we. Ngo abandi bagore ngo uzi ukuntu baha agaciro abagabo, ngo abandi bagore ngo uzi ukuntu bafata abagabo, ngo uzi abandi mbese buri munsi mu matwi ni indirimbo yirirwa mucurangira y'abandi bagore. Abandi bagore wababonye? Ese urugero, abo bagore bakubona rimwe ujya bimeze nk'umujura, umeze nk'umujura winyabya wihita utaha, arabura gukora iyo bwabaga? Nimba ari izo nyama zitarimo amazi arazigukarangira ibintu byose. Kubera iki? N'ikibi cyangwa n'ifuti wakabonye, n'amafuti n'amakosa wakabonye, ntabwo wayabona kubera ko ntiwahatinze. Iyo umuntu atinze ahantu cyane nibwo abona ububi bwaho, nibwo abona amakosa yaho. None umugore mumaranye imyaka 10, mumaranye imyaka 5, mumaranye cyangwa imyaka 2, aho hantu uragenda ukamara iminota 20 cyangwa 30, ukaza ukirirwa ngo abandi bagore. Uko mwanga ko abagore bababwira ngo abandi bagabo, ngo cyangwa ngo uzare buriya mugabo ngo ukuntu aba yitwaye, ngo cyangwa urebure kukompara, namwe mujye mumenya ko abagore nabo ni abantu bafite umutima ubabara. Kwirirwa umubwira ngo abandi bagore ngo bagabo bakubashye, ubundi byagenze gute? Bakubashye ese ubundi niki gituma atakubaha? Wenda impamvu ituma atakubaha ni uko ibyo ukwiye kumukemura utabimukemuriye. Aho kumukemurira ikibazo uramubwira ko ibisuko bye binuka, ibisuko byawe rwose ngo noneho byanutse, ngo urabona ukuntu usa. Nta bushobozi afite, wowe urabufite, nkaho wabikemuye, ahubwo urirwa umuratira ngo abandi bagore sha bafite isuku, abandi bagore sha biyitaho. Uzi ukuntu abandi bagore mu rugo rwabo baba basa? Usanga nyine abandi bagore mu rugo ibirahure byabo biba bimeze neza. Wamuguriye umuto wanagura ibirahure yanga guhanagura. Abandi bagore bita ku bana, baba bogoshesheje, baba wamuhaye amafaranga ananirwa kubikora. Bagabo,
namwe mwirinde kwirirwa muvuga abandi bagore abandi bagore abandi bagore. Nimba wanabagiyemo it's fine, bigumane ariko ureke kumusonga, ureke no kuzana ibimenyetso byamwereka ko uri inzererezi, kuko njye nagufata nk'inzererezi. Umugabo uta umugore we ukirirwa uzerera inyuma y'abandi bagore ubiruka inyuma, kandi abo nabo barakugaya, baraguseka, bakwibuka iyo bafite ubukene, bakwibuka iyo hari icyo bagukeneyeho. Iyo umaze kubahereza ayo mafaranga barenzwe, iyo minsi ntabwo bongera kukwibuka. Ariko ubukene iyo buje nibwo yibuka ko hari ikigabo kidafite ubwenge nacyo kiri aho ngaho, agahita amuhamagara ngo umeze ute se, ngo numvaga ngukumbuye. Undi ati se wariye? Ndarya iki se ubu ngubu ko nta bushobozi? Ati narakanyama. Ati rwose ntabwo twakabona. Ukaba wohereje 30 kandi uwo yagusabye 5 yo kugurira umwana akamambiri cya bodaboda, wabimwimye nta mafaranga ufite. Nimba umeze gutya nawe uri umugabo, nimba uri umupfapfa, nimba udafite ubwenge, nta nubwo uzi icyo ushaka, nta nubwo uzi intumbero y'urugo rwawe. Iki kintu rero mugikosore namwe bagabo. Ikindi ugasanga umugabo neza yibagiwe ko umugore we nawe akeneye umunezero. Wowe ngaho ku cyumweru ntusenga, wenda nta gusenga cyangwa nimba unagiyeyo ni byiza, ku cyumweru umunezero wawe ni ukujya muri siporo, wagiye guhura n'abandi bantu b'inshuti z'abagabo mwagiye muri siporo, cyangwa se umunezero wawe ni ukujya kureba za match nijoro uzijyamo, cyangwa se umunezero wawe ni ukuri mu kabari nyine, cyangwa umunezero wawe ni ugusura umuryango wawe. Hari abagabo bakunda kwita no ku miryango yabo bakabasura, bakayisura, bakayitaho. Umugore yazana avuga ko akumbuye umuryango, akumva ko uhora ujya iwanyu kandi se wenda yagiyeyo ryari. Ibi nabyo biri mu kwikunda cyangwa kwibagirwa ko umugore wawe nawe akeneye umunezero. Ibyo ukeneye byose ujye umenya ko nawe abikeneye. Ugasanga ntago umuhaye ngo nawe agire umwanya wo guhura n'inshuti ze. Niyo ukoze nimba navuga sakirirego umuhaye akanya, ni ukuba uri kumutelefona, ese ubu muracyariye? Kandi ubwo nibwo bakigenda. Ese ubu uracyariye? Ntago uba wibuka ko, ntago wibuka wowe ko ufite urugo, ntago wibuka ko ufite abana nabo babibagiwe. Kandi ubwo ni picnic yagize rimwe mu myaka 5, mu gihe amaze mu rugo rwawe ntarasohokana. Wowe tuvuga ko wananiwe no kumusohokana, abandi bashuti baba bapanze gusohokana, nibwo bwa mbere agiye, baje izo saa 2 cyangwa baje saa 3, uciye ibiti n'amabuye ati iri joro ibiki n'ibiki. Nawe akeneye ibyishimo. Muzirikane bagabo, ntimukikunde, mumenye ko ibyishimo mukeneye, mumenye kuko mukeneye gusabana n'inshuti zanyu, mumenye uko mukeneye kwitanga, kuba muri hamwe n'imiryango yanyu, kwa kundi ugenda ugataramana nabo mugahana ibitekerezo. Ujye umenya ko umugore nawe ibyo bintu abikeneye. Ibintu byose hano buri muntu wese namenya ko ibyo akeneye n'undi abikeneye, muzabaho mutagongana kandi muzajya muba mu buzima mwishimiye. Buri muntu wese agira umwanya wo kwishima. Rega ni n'umwanya wo kuruhuka mu mutwe. Buri wese aba yaretse akazi cyangwa n'uwo yahunze ibyo mu rugo, hakagira refreshinga mu mutwe, ubwenge bukagaruka, ukongera kumva umeze neza. Ikindi cya nyuma, abagabo bafuha, gufuha bikabije. Ukunda ngo uramufuhira, ariko none hari igihe umuntu afuha bikazahinduka nk'uburwayi. Gufuha cyane, uburi hehe, uburi kumwe n'abande, aba bantu muba muri kumwe, aba bantu muvugana, zana ndebe umuntu guhamagaye, zana iki. Umuntu akaba yanamena telefone, umuntu akaba yakora ibintu bidakorwa kubera gufuha. Bibutse ko abantu bafuha cyane, baba abagore baba abagabo. Iyo uhora ufuhira umuntu cyane cyangwa umukekera, umuhoza ku nkeke, ibi bintu urimo, ibi bintu ukora, ibi ntibigenda neza, uba uri kumufungurira umuryango. Agera akavuga ati uyu muntu n'ubundi yamfashe ko ibi bintu mbibamo kandi nta n'ibyo ubamo, kubera rero ko ari ibyo amfatamo ariko amera. Iyo ari umuntu w'umupagani utubaha Imana cyangwa udatekereza ko iherezo rye riri mu biganza bya Kristo. Abantu b'abakristo ntibashobora guhemuka. Abantu b'abakristo bazi ko isaha n'isaha biteguye bavuga ngo Kristo yaza cyangwa urupfu rukaza, ese rwaza rwasanga ameze nte, uwo muntu ntazahemuka. Ariko abantu barenze ibyo, batari abanyedini, batari abapagani bo mu rusengero, nibo bantu bakora ibyaha, nibo bantu bahemuka, nibo bantu bavuga ati uyu muntu kubera ko amfuhira reka nkore ibi bintu n'ubundi niko amfata. Ubwo n'ubuzima bwa gipagani. Kandi mujye mwibuka ko umuntu uca umuntu inyuma, umuntu ugenda ugasambana, hari imivumo muri kuzana mu rugo rwanyu. Ikindi muri guhemukira abana banyu. Mujye mwibuka ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana yigira gute guhorera kwa ba data, ibyaha byaba data. Hari ijambo riri mu Gutegeka kwa 2. Mbese ibyaha by'ababyeyi bacu bizadukurikirana n'ibyacu bikurikirana abana bacu. Ubwo urumva ibyo bintu by'ubusambanyi, iyo myanda ari byo ushaka kuraga abana bawe? Urumva ari byo ushaka ko bizakurikirana abana bawe? Njye nzajya nyuzamo mbabwire nk'umukristo ko ndi umukristo, kandi
ibyo nkora ngomba kubikora neza, ngomba kubagira inama nanjye nkayigira, tumenye ngo ibyo dukora bizagira ingaruka ku bana bacu. Rero twirinde ibyaha. Uko gufuha nibyo nababwiraga ngo iyo ufuha cyane ugera ugafungurira umuntu umuryango ukamwereka ko ibyo bintu ari byo akwiye kubamo. Ibi rero ni ibintu bikeya narebye bigaragaza abagabo nabo bafite amafuti, ibintu bigaragaza abagabo badashaka kubaka, abagabo bari aho ngaho badakunze ingo zabo cyangwa badakunze abagore babo. Bagabo, nimukunde abagore banyu. Bagabo nimwite ku bagore banyu. Bagabo nimugire inshuti abagore banyu. Aho natangiye gukora ibintu byamubwira, njyewe abantu benshi nakiriye, abantu bambwira wangezeho natwe ukaduha urukundo, abantu benshi, abantu bababajwe ibimba babwira ngo abantu bababajwe n'amagambo mabi, kandi bababazwa n'abantu bagakwiye kubaha umwanya, bagakwiye kubitaho, bagakwiye kubomora imitima. Abenshi bari mu mubabaro w'abagabo babo, kandi Imana izabibabaza. Rero nimwongere mugarure urukundo, mukunde abagore banyu, mubiteho, mubagire inshuti, mubanezeze, umuryango uzarushaho kwishima, ndetse n'aba bana bacu bazagira ingo zinezerewe zitekanye. Murakoze rero, ndabakunda, amahoro y'Imana bane namwe, kandi Kristo abahe umugisha, Kristo adushoboze twese, atwubakire ingo zirambye kandi zikomeye. Mukomeze mukore share, mukore like, mukore comment, mutubwire icyo twakora cyangwa icyo twahindura, turahari ku bwanyu, turabakunda.